Payeri. Ye. Ca macupa cankubise urushi, none ubwonko cabujanye. Yabutakaza se ahubwo yari kuguhora ikize? Yari kunkubita kubera ko nafashe amazi nkayasuka mu ngezi. Wari kuyasukiramo iki se wakibura werewe? None siko ntawe nari nabonye ko kuja, nayibonye ko gagiye kwandura, nyasubiza mu ngezi. Ariko uzi kuri igicucu koko, yakubise urushi rumwe gusa? Nyine yankubise urushi, ubwonko arabujana. Yabutwaye mu nsashi se? Mu ntoki. Mu ntoki? Ii. Nuko se usigarana icyo wakibura werewe? Ubu ndi igicucungwe, ndi gukora connect nawe. Eh, ari gukonegitinga? Nje ndi gukonegitinga, we yagiye. Sinzi ubona byaye ikintu kizimara. Kizima si none ko yankubise urushi, ubwonko akabujana. Ahubwo nanjye kankongere wagicucu. Ndebera nawe. Terambere. Ugiye kunkuramo urutirigongo. Ahubwo se izo mifupa wazijana akajya kuzigaburira imbwa. Eh, nawe utangiye kuntuka.